Red Blue JD. Ibihugu byacu bya Afurika no mu Rwanda by'umwihariko hari abantu benshi bavuga ko bigoye kwihangira imirimo bitewe no kubura ubushobozi, igishoro. Ikindi kandi hari benshi bavuga ko ibyinshi mu bivumburwa mu ikoranabuhanga bibera mu burengerazuba bw'isi. Nyamara igishoro cya mbere n'ubwenge, kandi hano iwacu hari byinshi bitarahangwa nk'uko tugiye kubibona muri iki kiganiro. Mu kiganiro Karishya Ubumenyi cy'uyu munsi turaganiriza urubyiruko rukorera muri Fab Lab Rwanda, turebe imishinga mishya y'ikoranabuhanga iri guhangwa ifitiye abaturage akamaro mu gihe kirambye. Ese wari uzi ko umunyarwanda ashobora kwikorera drone? Ndavuga ka kadege katagira umupilote. Wari uzi ko umunyarwanda yavumbuye ikoranabuhanga rishobora gutabara umuntu ukoze accident akaba yagezwaho ubutabazi ku gihe? Ibi ni bimwe ugiye kwiyumvira mu kiganiro Karishya Ubumenyi cy'uyu munsi. Nk'uko bisanzwe muri kumwe nanjye Boni Buranga. Mu nyubako ya Telecom House ku Kacyiru niho hakorera Fab Lab Rwanda, aho benshi mu rubyiruko baba bari gukora imishinga ishobora kuzahindura ubuzima bwabo n'ubw'abanyarwanda muri rusange. Uwa mbere twaganiriye nuri gukora drone, akadege katagira umupilote, akaba zikora mu bikoresho biboneka 100% hano imbere mu gihugu. Drone n'uburyo bushya bufasha abahinzi kureba mu mirima yabo, bakaba bagereranya umusaruro bazabona bitewe n'uko imyaka iri gukura, cyangwa bakabasha kumenya igice cy'umurimo wabo cyafashwe n'uburwayi, byose babirebeye mu kirere. Gukoresha drone zakorewe mu mahanga, Rurinda na Lambert yasanze bihenze, kandi asanga gukoresha uburyo bwa gakondo bwo gushyira imiti mu myaka bivunanye kandi bisaba abantu benshi. Ibi nibyo byatumye uyu musore yiyemeza gukora drone nyarwanda. Wakwibaza uti nakahe gashya, niki izi drone ari gukora zitandukaniyeho n'izisanzwe? Byumve muri iki kiganiro twagiranye na Lambert, unakomeza tubwira intambwe ku yindi uko abigenza mu gukora drone. Drone mo ndakora itandukanye n'izisanzwe. Tuvuge reka ndagenda nkukiza bitoye mu Rwanda, nka zipline kugira ngo ihagurutse ise cyo bita launch, ni ikintu cyagurukiraho. Ubundi yakagumye kubifite nayo muhano meze nk'ubindege banza kwirukanka kugira ngo izamuke. Ariko mu rwego rwo mu Rwanda tugiye dufite ubutaka butoya, ntabwo uko ugiye gutera umurima wajya ushaka umurimo umuhanda kwiruka ukuzamukiraho. Launch nayo yagakunze, gusa ikibazo cyayo njye bisaba ko yimukana. So niyo ufashe ikintu kingana na metero 20 cya launch cyase metero 10, uzajya ujya hano hose kuko gishinga biragoye. Ikindi kuri Charles UAV zo zishobora guhaguruka aho ziri, izaguruka mu buryo buri vertical nk'akajugujugu, gusa ikibazo cyazo ntabwo zishobora kugera kure. Uba dufite challenge ebyiri. Zipline ishobora kugera kure, ariko mu buryo bwo guhaguruka no mu kugwa bisaba ahantu hateganijwe. Izijyanye n'izo za Charles UAV cyangwa se izijyanye na nizo bita multi-floaters, zo zishobora guhaguruka ariho hose, ariko zigenda igihe gitoya bitewe nuko zo zikoresha moteri nyinshi. Ngiye rero technology yanjye yose izikombinya zombi, n'ubu ishobora guhagurukira hariho hose, ariko nikaguruka ikoresheje amababa bisanzwe, bityo bikayongera igihe ishobora kumara mu kirere iri kuguruka. Iyo na avantage ku byanjye. Ku bijyanye n'ibikoresho 90% y'ibikoresho nkoresha wabona mu gihugu. Iza parties electronique ushaka kuzibona mu gihugu. Mu gihugu kitari kuboneka neza ni moteri zisanzwe, izihari ntago ari moteri zisanzwe nabo nizo mu gice tw'abana. Moteri ziri specified ku madrone ntago zikunda kuboneka mu gihugu. Ibindi byose babona mu gihugu, ibindi byose ushobora kubona mu gihugu. Ushobora kunyereka uri gukorera, nyereke urugero? Iyi niyo nakoze bwa mbere. Iyi ni bita flight controller, cyangwa se niwo mutima wa drone, niyo computer drone. Igize abantu bazi electronique cyane, iri based ku cyo cyitwa Arduino. This is microcontroller zose ushobora kuboneka mu Rwanda. Iyi ngiyi ni sense. Ndabona harimo utwuma tumeze nka twa tundi tuba mu maradiyo cyangwa ibyo bivuga nibyo. Tuba dukuye he? No, ni designing nday printing nkoresheje machine dufitemo hano. Wabikoze mu ki? Ino ni PCB isanzwe, ibitari ikintu na kimwe. Aya ni chip n'ama component ubanza kwa design nkoresheje software yitwa Ego. Ndangije providing GBR file na Geba file yani printing, ndangije ndanayisudira nkukiza no kuri programming. So byose mu mwanya uhagije kubikora. Iyi ni sensor nkuko mubibona, iyi ni sensor ishinzwe gukora icyo bita stabilization,
gutuma drone iguma mu kirere idahungabanye iri stable. Izi zino nko mugenda muzibona ni structure cyangwa se ni buryo body yayikozemo cyangwa se twavuga iformo yacyo nkuko mubibona kigikoze muki nicyo bita styrofoam. Ndabona kimeze nka matora cyangwa bya bintu biba bitwikiriye amaradiyo mashya. Uvuze ibintu nk'ibyo nibyo uri kuyikoramo drone. Nibyo nakoresheje gusa kugira ngo making sure ko ufite shape nyayo bifashishije machine zitwa CNC machine kuko byose banze kudesigninga muri machine gukora icyo bita computer simulation urebe characteristics z'iyo drone zawe ifite mu kirere wangize icyo ukora none ukoresha izo styrofoam ukazikatamo wings nk'indi ubona nk'indi ibaba ryayo ishobora kuvaho izo control surface zayo zituma iri kuguruka mu kirere nizo zivuga ngo irazamuka. Ndabona warashyizemo amaburo asanzwe aboneka mu Rwanda n'utuntu wagira ngo ni amakare. Aya makare nayo imprint nkoresheje icyo bita 3D printers. Uyemprima gute? Ndavuga uyakura mu bishushanyo kuri machine gute kugira ngo abe amakare nyayo? Tubwire kuri iyo process. Urakoze. Tuvuge iyo umaze gushushanya ikintu cyawe reka dufate part ebyiri kuko dufite mano izi plastic ndetse na styrofoam. Rero kuri plastic haba bono ufashe aya maguru y'indege yaba n'aya makare babishushanya muri mudasobwa. Iyo urangije noneho usavinga amafile yabugeneye yitwa Excel file noneho aricyo ari implement zindi cyangwa se printers zitwa 3D printers. Izo 3D printers zigiye zitandukanye azishonyesha plastic azikoresha icyo bita resin imeze nka core uko zitwika ikomera. Mostly nizo ngizo zihari hanizikoresha ibyuma ariko iziri mostly used ni zishonyesha plastic nizikoresha izo resin. Ibizo zishonyesha plastic igenda rero ya file ikora ya file washushanyije yicamo nava nk'ubwiciro abantu bazi imibare cyo twita ni Cartesian plane bifite x y na z. Rero igeni providing abati mfashe hotel yanjye ingana na rimwe ibintu biri muri matematike ni harane cyane. Muri make no gufata ibintu biri mu mashini igenda ikabikoramo ibyuma cyangwa plastic igenda ishongesha idepositinga. Rero muri kubaka inzu isanzwe ufata sima ugashyira hasi ugashyira itafari ugashyira sima yanari uko imeze gusa noneho bigereshya izo kusha. Iyo noneho ni plastic ikarangiza rero ya mbere ikajya ku ciciro cya kabiri gutyo paka ikintu cyari kivuyemo. Muri drone umaze gukora hari izo wari wagurutsa kugira ngo urebe niba zigenda cyangwa niba hari impanuka zishobora gukora? Nk'indi ya mbere bwa mbere yagurutse itikore n'impanuka uko bibona yarankomerekeje narabona ko umutaje bari ugiye kuvaho pole sana. Iyi ngiyi nayo iraguruka nta kibazo nta kibazo na kimwe ifite. Iyi ni shoko na GPS shoko itwara ukoresha icyo mudasobwa cyangwa se telefone ukayikontorora ukayituma ahantu ikagenda ikagera kuri icyo ikora ikagaruka. Nyuma yo kugirana ikiganiro na Lambert byanteye amatsiko yo gushaka kureba imashini zishongesha plastique n'ibindi bikoresho ari nazo zimufasha mu gukora drone nyarwanda. Hafi aho hari undi musore uri gukarishya impano ye y'ubuhanzi n'ubugeni mu gukoresha iyi mashini naganiriye nawe. Munyantebe Eritier avuga ko abasha guhindura ibyari ibitekerezo akabihindura ibikoresho nyakuri yifashishije imashini zitandukanye amaze kumenya gukoresha muri Fab Lab Rwanda. Kurema bundi bushya ibikoresho bya plastique akabiha ishusho yifuza, gushushanya ku mabuye no gukora ububaji hifashishijwe mudasobwa ni bimwe mu byo yirirwamo buri munsi. Ubwo twasuraga izi mashini Eritier natangiye mubaza muri make ikizi mashini akoresha zishoboye anambwira intambwe bagezeho mu gukoresha iby'iwacu mu Rwanda. Ndumwe mu innovators ba Fab Lab Rwanda dukoresha imashini zitandukanye. Dufite imashini anga imwe yitwa laser cutter ikora ibintu bitandukanye, yandika ku mbaho, ishushanya amafoto ku mbaho, ifasha innovators gukora amaproje yabo mu bikarito mu bintu bitandukanye muri materials zitandukanye. Indi mashini dufite yitwa Shirobot ifite ubushobozi bwo gukora ameza, tubati, ibintu byinshi bitandukanye bijyanye n'imbaho. Imashini dukoresha ntago ari twe twayikoze, ntago turagirwa ubushobozi bwo gukora iyo mashini, ariko biri mu nzira nk'aba innovators tekereza gukora iyacu none yadufasha gukora ikaba nka made in Rwanda. Tukaba twabasha gukora none iyacu tugendeye kuri iyo ngiyo. Ikidufasha iyi ngiyi ni ugukora ibindi bintu bijyanye
abantu benshi urabona bajya gukoresha nk'ibintu hanze, ama award bakajya kuyakoresha hanze. So iyi bya bikombe batanga twandika ku ma acrylique, twandika ku mabuye y'agaciro ya ariko idufasha gukora ibintu bitandukanye. Urumva niba twakoze ama award menshi akoze mu mbaho, ni ibintu bitamenyerewe hano, abantu batekereza ko biva hanze ariko bikorerwa hano mu Rwanda. Niki cyaguteye kwikonsantra cyane cyangwa se gushyira imbaraga zawe kumenya gukoresha iyi mashini? Icyabiteye nuko nta handi hantu nigeze mbibona mu Rwanda, akenshi biva hanze. So rero ujya kubona nk'akantu aha ngaha ukibaza ngo kavuye muri China, kavuye Dubai, kandi hano bidakorwa. So rero iyi mashini yaje nk'igisubizo mu gukora ibintu biva hanze, kandi twari dufite ubwo bushobozi. So nicyo kintu dufasha aha ngaha rero. Abantu benshi dukora ibintu aha ngaha bakajya bivuye hanze kandi byakorewe aha ngaha. Bisaba ubuhe buhanga kuyikoresha, we bigusaba iki? Ni creativity gusa uba wifite muri wowe, arts ijyanye na art, ushobora gukora ibintu bya art, no kuba utekereza cyane ko wayibyaza umusaruro mu bintu bitandukanye, ikora akazi kenshi gashoboka. Ese nkawe maze igihe uyikoresha urabona habura iki kugira ngo imashini nk'izo noneho mutangire kuzikora nk'Abanyarwanda? Ni bisaba igihe kirekire bitewe, urabona ko matière première ntabwo twazibona aha ngaha, bisaba kuzishipinga hanze, bisaba n'ibintu birebire cyane, ari udupiyesi duto utapfa kubona hano mu gihugu, bisaba gutumiza hanze, ni ibintu bifata igihe kirekire. Tuvuge ku byo mukura mu Rwanda, mubikura he, ni ibiki? Dore nk'urugero mu Kinyarwanda cyumvikana. Byinshi dukoresha aha ngaha ni izo bita MDF. Zitubwireho. MDF ni rana iyo bari kubaza, hari iryavu bayita gasenyi ngira ngo, ni ryo ba compacting hanyuma bagakuramo iyo matière yitwa MDF, ariko ntibikorerwa hano mu gihugu, babikura hanze. Izo nizo dukunda gukoresha MDF, dukoresha izimbaho zisanzwe za ribuyu, za muvura, inturusu, amasipure, ibintu nk'ibyo nibyo dukunda gukoresha. Hanyuma izindi zijyanye na plastike ni za acrylique, ntizikorerwa hano mu Rwanda, ariko tuzibona hano mu Rwanda ku masoko mu Rwanda, tubasha kuzigura. Iyo mashini ni iyihe, umuntu ushobora kuyibona? Mushobora kuyibona, yitwa Showbot. Nyerekana byose. Iyi ni Showbot, ni imashini nini cyane, ukora ukora design yawe, tuvuge niba ari imeza, ugakora design y'imeza, hanyuma ukayiha command imashini igakata imeza, ugakuramo ya meza ukayateranya. Bitandukaniye no gukoresha uburyo busanzwe nk'uko umuntu yajya kuri bari ababaji basanzwe? Urabona ababaji bo bakoresha intoki, afata imeza agakoresha urukero, agakata ibintu byose, crayon, ariko yakoresha software itanga commande ku mashini. Ni ukuvuga ngo biva muri mudasobwa bita byikora? Biva muri mudasobwa byikora. Ku bijyanye na plastique byo bikorwa gute? Ku bijyanye na plastique byo dukoresha mashini ntoya, ubonye yitwa laser cutter, iriya yo irandika, ikora akazi, urakora nawe biva muri mudasobwa byikora mu mashini kuri iyo plastique. Nawe bitwereka urugero? Iyi ngiyi yitwa laser cutter. Urugero, iyi ni nka award twakoreye umuntu wo muri MTN bashaka kumuhereza. Urabona ko iyi ni plastique imeze nk'ikirahure. So yandika, ukora design mu mashini, ugatanga commande kuri ino laser cutter, hanyuma igakora ibyo bita engraving, ibyo kwandika. Ntabwo mwakwikorera iki giplastique? Ntabwo ubushobozi dufite bwo gukora ino plastique, ntabwo buraboneka. Tubwira nk'aka kantu, nimwe mwagakoze? Yego. Ko tubwiye ko nta bintu bya plastique mukora, kana gake? No, tugura iyi ni material yitwa foam board. Turayigura sheet yose, hanyuma mugakatamo shape ushaka, niba ari u Rwanda. Ndabona mwarasize inyuguti z'u Rwanda gusa. Wakanga ko umuntu yakamanika nko kuri kuri magaze runaka, gafite stand yako, urayibona. Kabagagaje gutya. Umuntu akaba yanakora ni izo na logo yawe ushaka, ushobora kubikora gutya. Ndabona mwarakoze n'akantu kameze nka convention center, ni nk'inyubako mbese mwakoze muri plastique. Yari sample turimo turagerageza. Mukorana n'aba architect, abantu bakorana. Yego.
badizayininga ibintu by'inyubako. hari n'indi mashini naberetse yitwa 3D printer ariyo yakoze no nyubako ya convention center yiprintinga muri 3D. ntawashidikanya ko ubwenge bwo guhanga udushya buhari, kuko amashuri yigisha ubumenyi ngiro mu Rwanda nayo akomeje gusohora abantu bafite intumbero yo guhindura amateka, bakorohereza umunyarwanda ubuzima bifashishije ikoranabuhanga. uyu wa gatatu we yarangije mu ishuri rya Tumba College of Technology. yego ntarabona abatangira kwifashisha ubushakashatsi yakoze, ariko namusanze yaje kwisunga bagenzi be bo muri Fab Lab Rwanda kubyaza umusaruro ibikoresho bihari no kurushaho kumenyekanisha ibimurimo. Nsabimana Ziad yakoze umushinga wo gutabara habereye accident hifashishijwe ubumenyi afite mu bijyanye n'imikorere ya telefoni igendanwa ndetse na internet nziza iboneka mu Rwanda yorohereza abantu batandukanye muri serivisi bifuza. mu buryo bwiza aradusobanurira uburyo yabashije guhuza imodoka itwaye umugenzi n'inzego za polisi, ku buryo polisi ibasha kumenya ko impanuka ibaye, ikabimenya ku isegonda nyirizina bibereyeho, ndetse ikamenya aho bibereye ku buryo ishobora gutabara benshi batarashyira mu mwuka. uyu ni Ziad. Yes, ni project nakoze yari final project yo kudefanda ku ishuri murangiza amashuri. Yes, yararaninze yari yo kudetinga ahantu habereye impanuka. urugero imodoka urayitwaye deja harimo different component, harimo sensors zitandukanye, harimo gyroscope sensor yo idetectinga rotation. bitubwire mu Kinyarwanda. Sinzi ukuntu nabivuga mu Kinyarwanda, ariko ni kwibarangura. Yes, ikintu kiramutse kibaranguye mu ruhande runaka ita iripotinga ikakohereza tuvuge nka SMS wowe nyirayo nyiri modoka cyangwa kuri polisi. icyo gihe polisi iramutse ibonye ubutaba ko hari SMS ahantu habereye impanuka ihita gutabara. Yes, iyo SMS rero kugira ngo imenye neza ahantu impanuka yabereye haba harimo coordonnées za GPS twakita coordonnées sinzi latitude na longitude. sinzi ukuntu nabivuga. harimo akuma kerekana aho icyo kinyabiziga giherereye ku ikarita. Yego, bakita GPS ko kuma. none se kuki uwo mushinga wawukoze wabonaga ari ikihe kibazo gihari mu by'ukuri? Yes, ikibazo cyari kiriho impanuka ziraba ariko ugasanga ubutabazi bw'ibanze ntago buhita buhagera, kandi cya gihe abantu bagize bakoze impanuka deje ugasanga delay irimo, mbese ubutinde burimo kugira ngo abantu bahita babona ubutabazi. nicyo cyari ikibazo, ariko icyo yari ije gukemura iyo project yo yari guhita imenyesha polisi ko impanuka ibaye, igahita imenya aho ariho, igahita yohereza ubutabazi. Yes. wayikoze ute? tubwira uburyo wahuje imodoka na telefone na polisi, byagenze bite? tunyuremo muri Yes, muri electronique hari icyo nakwita ni nka component cyangwa udukoresho dukoresha. hari GSM ibiri mu matelefone y'abantu bose. nkabura muri telefone habamo technology bita GSM yo kohereza SMS cyangwa kwakira, kubona umuntu aguhamagaye cyangwa ukakira ubutumwa bugufi. Yes, nicyo nifashishije. ni nakandi gakoresho bita GPS akunga ko nakubwiye kerekana ahantu ikintu giherereye ku ikarita. niyo gyroscope yo idetectinga ifata nyine ni nka mesure, ni ingero zo kugira zo kwihindura kwibarangura, igahita izigera ubwo kuntu nabihuje. nafashe ikintu kiramutse kibaranguye GSM izahite ibona imibare deja, ubwo GPS izaba yabonye ahantu ikintu kiri, noneho aho kiri bite byakira mu butumwa bugufi imbwira ko impanuka ibaye. umuntu ufite imodoka hano hanze akeneye gukoresha iyo gahunda yabigenza ate? akeneye kuyikoresha nta kindi niyo systeme twamushyirira mu modoka ye, akajya abona amakuru yose yibanze igihe imodoka ye yagize impanuka. none se babibonera he?
nko kuri polisi babibwirwa n'iki? Ni muri mudasobwa cyangwa hari telefone wenda bisaba ko baba bafite nimero y'uwo muntu ya telefone n'ibindi tubwira? Yes, babibonera muri nimero ya telefone, kuko hari nimero za telefone iyo bita emergency call, ushobora guhamagara 123 ndakeka, ushobora kuyibona iyo SMS deja polisi ahita amenya, aramutse agiye iyo mibare imwoherereje akayandika muri mudasobwa, ahita abona neza ahantu igikorwa cyabereye, ndavuga impanuka. Uwo muntu we utwaye imodoka nta kindi uretse kuba mwabishyize mu modoka ye, we nta kindi asabwa gukora, nta nakanda, nta mubare w'ibanga yinjizamo, nta mazina, nta ki? Oya, nta mazina, pfa kuba afite we icyo nakita nka internet. Yes, agashyiramo iyo mibare yohererejwe muri telefone, agahita abona aho imodoka yiherereye. None se uwo mushinga ko warangiye wagufashije iki? Hari abantu bari kugufasha kuwuteza imbere cyangwa byarangiriye aho mu ishuri? Urabona, mu ishuri dukora tudefanda kugira ngo tubone amanota, tubone amanota, twerekane ibyo twize ko twabishyira mu ngiro. Kuri ubu ngubu nta muntu sinabona umuntu wanera inkunga ku buryo twabishyira hanze noneho system igahita itangira gukora. Yes, kandi byashoboka cyane. Hano ho bari kugufasha iki? Hano dufitemo n'andi mahugurwa dukora yerekeranye ku bintu bya electronique na IoT. Turi guteganya n'indi mishinga turi gushaka gushyira hanze myinshi itandukanye y'uburyo twagira Kigali ikaba smart. Yes, nk'indi mijyi, urugero nko mu Fransa, Japan. Yes. Nyuma yo kuganira n'uru rubyiruko, naganiriye n'ubuyobozi bwa Fab Lab Rwanda, batubwira ku bijyanye n'inzira wanyuramo ubaye ufite umushinga, ubaye ufite inzozi wifuza kugira impamo. Ntibisaba amashuri runaka, ntibisaba amafaranga, bisaba igitekerezo gifatika gusa. Amazina yanjye nitwa Dusabe Miriam, ndi General Manager wa Fab Lab Rwanda. Nukuvuga ngo bimwe mu bintu tugenderaho ni ukuba umuntu afite ibitekerezo bibasha kuba afite ide cyangwa se afite igitekerezo ashaka kugira gute kuba yadevelopa mu gihe ari hano, kuko ntago duha amahirwe buri muntu wese kuvuga ngo araza hakoreshe gutyo gusa, kuko hari ushobora kuza agashaka kuhakorera nk'ahantu abona interinete y'ubuntu, agasanga icyo si cyo siyo impamvu nyamukuru yo kubaho kw'iyi Fab Lab. Rero niyo mpamvu bimwe mu bintu dushingiraho ni ukuba umuntu afite igitekerezo tubona kiri muri domaine yo Fab Lab ikoreramo, noneho uwo ngo tukamuha karibu, kuko nta bitekerezo mu by'ukuri bijyanye n'umurongo dukoreramo dusubiza inyuma. Buri muntu wese ufite igitekerezo kiri mu murongo dukoreramo, ubwo ndavuga muri electronique, muri engineering, ibintu bijyanye na hardware, uwo wose tumuha karibu akaza tukamufasha kudevelopa bya bitekerezo bye. Ese hari amafaranga asabwa, hari nivo wenda y'amashuri cyangwa ikintu runaka umuntu aba yiga? Oya, innovation ntabwo ishingira ku mashuri cyangwa se kuko hari igihe usanga ari n'impano, ari tala umuntu afite, kuko iyo tala nayo rero tuba dukeneye kwikuza ikarushaho gukura muri we, kuko nk'iyo bageze hano usanga nawe ahinyuzwa, ugasanga hanze n'utundi dushya muri ubwo buryo, mu by'ukuri ugasanga ko ari ibintu bifite umusaruro. Rero ntabwo dushingira kuvuga ngo umuntu afite amashuri gusa, nanone dushingira ku muntu umaze guca akenge, ubashije kuba mu by'ukuri yumva ibyo akora. Uretse kudevelopa ibyo bitekerezo, umuntu umaze kuzuza umushinga we, hari inkunga mushobora kumutera mu rwego rwo kuwujyana ku isoko cyangwa ni ukwirwariza? Mu by'ukuri turimo turareba buryo ki, kuko ubu ngubu aho bigeze nk'abafite imishinga itandukanye bari gukoraho, bari ku cyo nakwita final stage,
ni ukuvuga ngo nk'abo ngabo turimo turareba buryo ki nyuma y'uko imishinga yabo bayikoze ikarangira, turimo turareba buryo ki tutabatererana ngo barekeraho, kuko nanone bimwe mu byo dukora hano ni nko kuzamura aba entrepreneurs, abantu bihangira imirimo. Rero ni muri ubwo bwego turimo turareba buryo ki dushobora kuzajya dukora. Hashobora kubamo gushaka aba partners, abantu bashobora kubashyigikira, kuko twebwe wenda nta kuvuga ngo dufite ubwo bushobozi kuvuga ngo turabasha kubaha amafaranga y'imfatizo n'iki byose, ariko nanone dushobora kugenda tureba buryo ki, kuko ndabyizera ko haba hari abantu batandukanye bafite ubwo bushake, bafite n'iyo gahunda yo kuba bashora muri projet nk'izi ziba zitangira. So ni muri ubwo buryo tureba se ni gute dushobora gushaka abantu nk'abo ngabo bakaba batera inkunga aba bana bageze kuri iki kigero cyo kuba imishinga yabo bayitwara ku isoko. Hari nk'amarushanwa amwe ajya ategurwa mu bufatanye n'abandi bantu batandukanye, ibyo tujya twita hackathon. Hackathon ni amarushanwa aba bitewe na hakabaho nka teme, ikintu runaka abantu bose bashingiyeho, noneho ariko kikaba ari ikintu kiri muri domaine zitandukanye zo bakoreramo. Noneho muri ayo marushanwa hakabaho kuba ababashije kuba ide zabo zifatika kandi ziri mu murongo w'iyo teme, ndetse na challenge bahawe, nuko ngo abo bantu ugasanga barahembwe, kandi ni n'uburyo bwiza bwo kumurika no kugashyira ahagaragara nk'ibikorwa bitandukanye baba bakora. Rero ayo marushanwa ajyaba kandi afasha aba innovators bacu mu buryo butandukanye, bikaba bimwe mu buryo ubona ko nabyo bigenda biba motiva, ni nka motivation yo kumva ko hari aho bagomba kugera, kandi mu by'ukuri tubona mu musaruro. Sinzi tugana ku musozo niba hari icyo mwabwira abanyarwanda ndetse n'aba bana b'urubyiruko muri rusange bari kuzamuka. Icyo nabwira abantu bose mu gihugu, nizera yuko hari ibitekerezo bitandukanye biri mu banyarwanda, kandi hari ubushobozi butandukanye buri mu banyarwanda. Gusa icyo nabashishikariza ni ukubabwira yuko hari ahantu mu by'ukuri hari spaces zagiye zitegurwa kugira ngo zifashe abantu bose bafite ama-ide atandukanye bashobora kuba badevelopa. Rero ni muri urwo rwego rwo kubabwira ngo Fab Lab irahari kandi hari ku bw'abanyarwanda. Rero ushobora kutugana muri Fab Lab. Fab Lab dukorera hano Kacyiru kuri Telecom House, ugeze muri etage ya 6, naho ngaho dukorera, ukaza ukatugana, kuko twagufasha, kuko tubiri hano kugira ngo dufashe abanyarwanda kugira ngo mu by'ukuri ubwo bumenyi, kugira ngo izo tala ziri muri bo ze gupfa ubusa, ahubwo zizamuke. Icyumvikana nuko imirimo yo guhangwa ihari, kuwahisemo kwiga neza isoko ry'umurimo, kandi iterambere ryifashisha ikoranabuhanga rikaba rifunguriwe buri wese. Uretse Fab Lab Rwanda, hari inzego zitandukanye, abashoramari batandukanye bagenda bashakashaka uwaba ufite ubushakashatsi bufite icyerekezo kugira ngo bamukurireho inzitizi zo kubura igishoro. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo gushaka ni ugushobora. Tugeze ku musozo w'ikiganiro Karishya Ubumenyi. Mwari kumwe nanjye Boni Eritier, natangiye mubaza muri make ikizi imashini akoresha zishoboye, anambwira intambwe bagezeho mu gukoresha iby'iwacu mu Rwanda. Ndumwe mu innovators ba Fab Lab Rwanda, tukaba dukoresha imashini zitandukanye. Dufite imashini imwe yitwa laser cutter, ikora ibintu bitandukanye, yandika ku mbaho, ishushanya amafoto ku mbaho, ifasha innovators gukora amaproje yabo mu bikarito, mu bintu bitandukanye, muri materials zitandukanye. Indi mashini dufite yitwa Shirobot, ifite ubushobozi bwo gukora ameza, utubati, ibintu byinshi bitandukanye bijyanye n'imbaho. Imashini dukoresha ntabwo ari twe twayikoze, ntabwo turagira ubwo bushobozi bwo gukora iyo mashini, ariko biri mu nzira nk'aba innovators tekereza gukora iyacu, none yadufasha gukora ikaba nka made in Rwanda, tukaba twabasha gukora none iyacu tugendeye kuri iyo ngiyo. Ikidufasha iyi ngiyi ni ugukora ibindi bintu bijyanye, abantu benshi urabona bajya gukoresha nk'ibintu hanze, ama award bakajya kuyakoresha hanze. So iyi bya bikombe batanga
twandika ku ma acrylique, twandika ku amabuye y'agaciro ya ariko idufasha gukora ibintu bitandukanye. Urumva niba twakoze ama award menshi akoze mu mbaho, ni ibintu bitamenyerewe hano, abantu batekereza ko byabiva hanze ariko bikorerwa hano mu Rwanda. Niki cyaguteye kwikonsantra cyane cyangwa se gushyira imbaraga zawe kumenya gukoresha iyi mashini? Icyabiteye nuko nta handi hantu nigeze mbibona mu Rwanda, akenshi biva hanze. So rero ujya kubona nk'akantu aha ngaha ukibaza ngo kavuye muri China, kavuye Dubai, kandi hano bidakorwa. So rero imashini yaje nk'igisubizo mu gukora ibintu biva hanze, kandi twari dufite ubwo bushobozi. So nicyo kintu dufasha aha ngaha rero. Abantu benshi dukora ibintu aha ngaha bakajya bivuye hanze kandi byakorewe aha ngaha. Bisaba ubuhe buhanga kuyikoresha, we bigusaba iki? Ni creativity gusa uba wifite muri wowe, arts ijyanye na art, ushobora gukora ibintu bya art, no kuba utekereza cyane ko wayibyaza umusaruro mu bintu bitandukanye, ikora akazi kenshi gashoboka. Ese nkawe maze igihe uyikoresha, urabona habura iki kugira ngo imashini nk'izo noneho mutangire kuzikora nk'Abanyarwanda? Ni bisaba igihe kirekire bitewe, urabona ko matière première ntabwo twazibona aha ngaha, bisaba kuzishipinga hanze, bisaba n'ibintu birebire cyane, ari udupiyesi duto utapfa kubona hano mu gihugu, bisaba gutumiza hanze, ni ibintu bifata igihe kirekire. Red Blue JD. bari gukora imishinga ishobora kuzahindura ubuzima bwabo n'ubw'Abanyarwanda muri rusange. Uwa mbere twaganiriye nuri gukora drone, akadege katagira umupilote, akaba azikora mu bikoresho biboneka 100% hano imbere mu gihugu. Drone n'uburyo bushya bufashe abahinzi kureba mu mirima yabo, bakaba bagereranya umusaruro bazabona bitewe n'uko imyaka iri gukura, cyangwa bakabasha kumenya igice cy'umurimo wabo cyafashwe n'uburwayi, byose babirebeye mu kirere. Gukoresha drone zakorewe mu mahanga, Rurinda na Lambert yasanze bihenze, kandi asanga gukoresha uburyo bwa gakondo bwo gushyira imiti mu myaka bivunanye kandi bisaba abantu benshi. Ibi nibyo byatumye uyu musore yiyemeza gukora drone nyarwanda. Wakwibaza uti nakahe gashya, niki izi drone ari gukora zitandukaniyeho n'izisanzwe? Byumve muri iki kiganiro twagiranye na Lambert, unakomeza tubwira intambwe ku yindi uko abigenza mu gukora drone. Drone mo ndakora itandukanye n'izisanzwe, tuvuge reka ndagenda nkukiza toyahe mu Rwanda, nka zipline kugira ngo ihagurutse icyo bita launch, ni ikintu cyagurukiraho. Ubundi yakagumye kubifite nayo muhano meze nk'indege banza kwirukanka kugira ngo izamuke, ariko mu rwego rwo mu Rwanda tugiye dufite ubutaka butoya, ntabwo uko ugiye gutera umurima wajya ushaka umurimo mu muhanda wo kwiruka ukuzamukiraho. Launch nayo yagakunze, gusa ikibazo cyayo njye bisaba ko yimukana. So iyo ufashe ikintu kingana na metero 20 cya launch cyangwa se metero 10, uzajya ujya ahantu hose ukunye kugishinga biragoye. Ikindi kuri Charles UAV zo zishobora guhaguruka aho ziri, izaguruka mu buryo buri vertical nk'akajugujugu, gusa ikibazo cyazo ntabwo zishobora kugera kure. Uba dufite challenge ebyiri. Zipline ishobora kugera kure, ariko mu buryo bwo guhaguruka no mu kugwa bisaba ahantu hateganijwe. Izijyanye n'izo za Charles UAV cyangwa se izijyanye na nizo bita multi-floaters, zo zishobora guhagurukana ariho hose, ariko zigenda igihe gitoya bitewe n'uko zikoresha moteri nyinshi. Ngiye rero tekinoloji yanjye yose izikombinya zombi, n'ubu ishobora guhagurukira ariho hose, ariko nikaguruka ikoresheje amababa bisanzwe, bityo bikayongera igihe ishobora kumara mu kirere iri kuguruka. Iyo nayo ni avantage ku byanjye. Ku bijyanye n'ibikoresho, 90% y'ibikoresho nkoresha wabona mu gihugu. Iza parties electronique ushobora kuzibona mu gihugu. Mu gihugu kitari kuboneka neza ni moteri zisanzwe, izihari ntabwo ari moteri zisanzwe, nabo nizo mu gice tw'abana. Moteri ziri specified ku madrone ntabwo zikunda kuboneka mu gihugu. Ibindi byose babona mu gihugu, ibindi byose ushobora kubona mu gihugu. Ushobora kunyereka uri gukorera, nyereke urugero? Iyi niyo nakoze bwa mbere. Iyi ni bita flight controller, cyangwa se niwo mutima wa drone, niyo computer drone. Abantu kwa bazi electronique cyane, iri based ku cyo cyitwa Arduino.
ndetse n'izindi microcontrollers zose ushobora kuboneka mu Rwanda. Iyi ngiyi ni sense. Ndabona harimo utwuma tumeze nka twa tundi tuba mu maradiyo cyangwa ibyo uvuga nibyo. Tuba dukuye he? No, ni na designing ndayiprinting nkoresheje imashini dufitemo hano. Wabikoze mu ki? Ino ni PCB isanzwe ibitari ikintu na kimwe. Aya ni amace Red Blue JD. Ibihugu byacu bya Afurika no mu Rwanda by'umwihariko hari abantu benshi bavuga ko bigoye kwihangira imirimo bitewe no kubura ubushobozi, igishoro. Ikindi kandi hari benshi bavuga ko ibyinshi mu bivumburwa mu ikoranabuhanga bibera mu burengerazuba bw'isi. Nyamara igishoro cya mbere n'ubwenge, kandi hano iwacu hari byinshi bitarahangwa nk'uko tugiye kubibona muri iki kiganiro. Mu kiganiro karishya ubumenyi cy'uyu munsi turaganiriza urubyiruko rukorera muri Fab Lab Rwanda, turebe imishinga mishya y'ikoranabuhanga iri guhangwa ifitiye abaturage akamaro mu gihe kirambye. Ese wari uzi ko umunyarwanda ashobora kwikorera drone? Ndavuga ka kadege katagira umupilote. Wari uzi ko umunyarwanda yavumbuye ikoranabuhanga rishobora gutabara umuntu ukoze accident akaba yagezwaho ubutabazi ku gihe? Ibi ni bimwe ugiye kwiyumvira mu kiganiro karishya ubumenyi cy'uyu munsi. Nk'uko bisanzwe muri kumwe nanjye Boni Buranga. Mu nyubako ya Telecom House ku Kacyiru niho hakorera Fab Lab Rwanda, aho benshi mu rubyiruko baba chip na ma component ubanza kwa design nakoresheje software yitwa Ego. Ndangije providing GBR file na GBR file yani printing ndangije ndanayisudira nkukiza no kuri programming. So byose mu mwanya uhagije kubikora. Iyi ni sensor nkuko mubibona, iyi ni sensor ishinzwe gukora icyo bita stabilization, gutuma drone iguma mu kirere idahungabanye, iri stable. Izi zino nkuko mugenda muzibona ni structure cyangwa se ni buryo body yayikozemo cyangwa se twavuga iforma yacyo. Nkuko mubibona kigikoze mu ki? Nicyo bita styrofoam. Ndabona kimeze nka matora cyangwa bya bintu biba bitwikiriye amaradiyo mashya. Uvuze neza nk'ibyo nibyo uri kuyikoramo drone? Nibyo nakoresheje gusa kugira ngo making sure ko ufite shape nyayo bifashishije machine zitwa CNC machine. Kuko byose banze ku designing muri machine gukora icyo bita computer simulation, urebe characteristics z'iyo drone zifite mu kirere, wangize icyo ukora none ukoresha izo styrofoam ukazikatamo wings. Ubona nkene baba ryabo